none se abakobwa n'abahungu yo mwahuriraga mwasambanaga nyine wasambanaga n'uwawe bitewe kugera nyene kubera ko yagomba kumva none se nabo bagira mahitamo ku buryo bavuga bati uyu niwe wanyerwe nzajya nipevera dukubita ibintu cyangwa bafata ngo babonye oya none se ubwo ngubwo reka nkubwire eh kwa nyine uko umugore wari marine nkanje umugabo wanje twahuriye muri nyabugogo eh muhariya nyine muri marine arambira ati bunge ntegeko yanjye eh geta kujyana mu munsi geta wanyana mu nzu idafungwa nta rugiruriro eh nyine dukore byo dukora abanenda y'uno mwana eh ahantu yakujyanye nureye uzaga uko nararaga munsi kirano ndavuga ati ndasubijwe mu nyamugabo mu mayibobo bwanjye ahubwo ngiye nsanga ahubwo no harutwa nahane narindi munsi kirano yeah uyu muhungu niwe mwabyaranye ubu rero amazi giye kinga n'iki muri gereza bamufunze ndayuno mwana ifite ukwezi eh kuva icyo gihe cyose nubu ntabwo ari azi umwana n'umwana ntago amunzi nange muheruka icyo gihe sindongera ubu ngubu nange rero byancanze nke nk'umusibejo nabonye umwana wanjye bimeze nabi njya gukora mu mfuka w'umuntu kumukora mu mfuka w'umuntu birangira mbaye gutya nkora mu rwemba kugira ngo nkuremo amafaranga nkuramo burete gato rebe shani cyo kiganza turebe ndamata buri uheruka kuyanywa cyangwa ya nange urabona ko bigaragara ko nsa nk'umuntu udaheruka kunywa amata ubundi se urana yabashu yanyoye ni warwara malaria nayabonye nta nyine ndwara muru yayo kubera yuko nyine mbamaze igihe ntayanywa ubusa umwana wawe nta munsi aricura agasanga ari kukuvigiriza akujwigiriza kabi umwana uzamwigije ingeso mbi This is Rwanda Paparazzi TV ikiganiro ni lifestyle nkuko maze kubimenyera mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV yego nabasuhuje nanone mbahaye ikaze mwebwe dutangirana ikiganiro cyacu tukagikomezanya paka kirangiye nta bandi ni mwebwe mbwira muba mwaguze internet zanyu ndavuze nti mujye muhaha muronke kubera ko mukoresha internet zacu zanyu mukurikirana ikiganiro uyu munsi twagiye muri karitsiye wareba ukagira ngo ni nka zazindi twabonye Musanze ariko n'ahandi hantu twagiye kureba umukobwa witwa Ivona yatubwiye ko aba muri ino karitsiye ni naho hantu tugiye kuganira niwe tugiye kuganira nawe yatubwiye ko aba muri zino nzira reka twerekezeyo muri hano hantu hameze nko muri corridor twerekezeyo tujye kuganira nawe turebe ko tumubona hano turi kunyura niho yatubwiye wowe utarakanda subscribe namubonye ndamubona dore nguriya hari aho yicaye ku muryango kanda subscribe tubane mu kiganiro cyacu tugiye kuba turi kumwe uyu ni Ivona wa wundi mwibuka watubwiye ko yabayeho marine kuri dobanda niwe twasuye ariko murabona ahantu yibera ni hano ngira ngo uyu niba ari umuhungu we niba ari umwana we byose turaza kubimenya tumaze kugera aho atuye ni hano reka te Ivo bite amakuru yawe ndabona wicaye hanze kudatetse se washobewe reka tuze tuganire n'uyu Yvonne tugiye kubana we mu kiganiro lifestyle twamusuye ahantu atuye byinshi muraza kubimenya reka tumwegere tuganire yes twahageze rero muramubona nta wundi muntu tugiye kubana nawe mu kiganiro ni Yvonne ari kumwe na kana tutaramenya niba arake ari kurebye ku maso ukuntu kameze wasanga ari akana ke Yvonne amakuri yawe urakomeye kuvuga gahoro oya nandi kuvuga gahoro nuko ari inzara ni inzara imbabura se ko ndebe utanacanye amasaka bayicumye bimeze bi nanjye ubu ngubu nta kintu mfite nanjye nyifite nanjye naba nacanye imbabura baba bacanye imbabura uyu mwana ko musa uyu mwana n'uwawe n'uwawe arashashe yitwa nde witwa nde petit Agora kutubwira amazina yawe. Agora kumbwira amazina ndakugurira akabomba. Witwa nde? Witwa nde? Inde? Papa. Amazina yawe witwa nde? Eh. Witwa Mugisha. Turitiranwa. Eh nanjye nitwa Mugisha. Eh. Ivo. Uyu ni umuhungu wawe. Yego.
Afite imyaka ingahe? Afite 2 n'amezi 5. Imyaka 2 n'amezi 5. Papa wari hehe? Papa warafunze. Yamaye. Afungiye iki? Amufashe mu mukwabu nyine nawe nikirara nyine kibereye aho ngaho. Nikirara? Yamaye nka rero. Nawe yabayeho Marine. Yino ese ko natwe se twahuriye mu muhanda nyine nanjye akanterinda makunenda nawe gahita bamaze. Arahiye rero ndaga. None se uyu peti nawe ise ni uwo nguwo mwahuriye muri Marine? Oya genda. Egera mama wawe ja. Egera mama wawe. Nawe tugufotore. Eya. Mbabarirubwire abadukurikirana kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni ukuvuga ngo se uyu mwana arafunze mwamenyaniye mu muhanda. Mwamenyaniye mu muhanda. Ngaho. Mwese abadukurikira kuri Rwanda Paparazzi TV muri Ukayvonne ubushize yari ari n'abahungu bari bari kurapa abo twari turi kumwe bari bakubita amarap. Hanyuma naduhari ikiganiro cyatubwira ko yabayeho Marine. Uyu munsi rero twagarutse kugira ngo atubwire ubuzima agiye muri Marine, muri akaba Marine, akaba no muri Doba. Nibyo dushaka kugira ngo tuganire nawe atubwire. Tubwire urugendo rwawe uko wagiye wisanzwe uri Marine. Noneho tukumve niba wari warabuza ababyeyi cyangwa warabuza ubushobozi cyangwa niba warabaye ikirara n'abari hano hirya batwumva ikiganiro ukuntu kimeze. Byari bimeze bite? Yewe nyine kugira ngo kuba Marine mama nta bushobozi afite, papa nawe ntawe dufite urumva. Turi n'abana benshi mu rugo, navuga ati kubera ko nta kintu tugomba mama afite cyo guha abana, tugenda dutangarana umwe acukwe n'undi acukwe iwe. Narangije ubwo nanjye nyine nashidutse nyine ngeze i Kigali, biba ngombwa ko mpita nigera kwibera ka Marine kubera ko nta miryango mfite i Kigali. Wahisemo kujya kwibera ka Marine? Kuko nta bushobozi nari mfite bwo gukodesha inzu, nta n'aho nari mfite ho kuba. Uhitamo kujya kwibera Marine? Uhitamo kujya kwibera ka Marine. Waje i Kigali ivo, waje i Kigali uvuye? Waje i Kigali mvuye iwacu ku Kibuye. Ku Kibuye. Wisanga ugeze i Kigali. Noneho uba utangiye kuba Marine. Ni hehe washyikiye muri mu mujyi wa Kigali? Watangiriye akazi ko kuba Marine? Nyabugogo. Nyabugogo. Hehe mu kiraro se mu gasyaka hehe muri Doban niho washyikiye, ni naho wakomeje kubana, niho wakomeje kubana n'abandi ba Marine bari harimo bari abahungu twari turi kumwe. Ubuzima rero bwa Marine yo bwacyaga mu gitondo cyangwa se bwije mwararaga? Twararaga munsi y'ikiraro mu gitondo, izuba ryaravaga tukajya kota akazuba. Munsi y'ikiraro imvura yagwa bikagenda gute? Ko munsi y'ikiraro hari ahabama bakonje, hari amazi, hari imyanda, byagenda gute? Twajyaga Nyabugogo muri gare tukajya kwikinga kunuza ku mbaraza. Imvura yaguye? Imvura yaguye. Igihe cy'akazuba mukinjira muri ya myobo nk'imyaka? Tukajya mu nzu zacu z'imyobo nyine nawe urabyumva. None se habaga hariyo n'abandi bakobwa? Abakobwa bari bariyo n'abahungu bariyo, kubona umuntu wese yageraga agakipe kiwe. None se abakobwa n'abahungu iyo mwahuriragamo mwasambanaga? Nyine wasambanaga n'uwawe biteye kugera nyine kubera ko yaba Marine. Se nabo bagira amahitamo ku buryo bavuga bati uyu niwe wanyirwe nzajya nipevera dukubita ibintu cyangwa bafata uwo babonye? Oya, none se ubwo ngubwo reka nkubwire kwa nyine uko umugore wari Marine nkanjye umugabo wanjye twahuriye muri Nyabugogo. Mahariya nyine muri Marine arambwira ati ubu ngiye mfite geto yanjye. Geto akujyana mu nzu? Geto anjyana mu nzu idafungwa nta rugi ruriho. Nyine dukora ibyo dukora anenda y'uno mwana. Ahantu yakujyanye uravuze ngo nta rugi rwari ruriho, yari inzu nkaho ngaho? Yari inzu iranga, ariko nyine abavuga ko ari inzu y'iwe etaje. None ugezeyo uzanga? Kubera yuko nararaga munsi y'ikiraro ndavuga ati ndasubijwe mbonye n'umugabo nyuma y'ibobo bwanjye, ahubwo ngiye nsanga ahubwo noneho harutwa n'ahandi narindi munsi y'ikiraro. Yeee, tugaruka ariko kabimi. None se Mwana yanjye wari ufite imyaka ingahe Ivone? Wari ufite imyaka ingahe? Afite imyaka 20. Wari ufite 20? Ushiduka guteye nda? Uyu muhungu niwe mwabyaranye? Ubu rero amaze igihe kingana iki muri gereza?
bamufunze inda y'uno mwana ifite ukwezi. Eh kuva icyo gihe cyose n'ubu ntabwo ari azi umwana. N'umwana ntago amunzi nanjye muheru icyo gihe sindongera. Ntabwo ujya ujya kumusura. Nese ubwo najya kumusura afite ubushobozi koko. Cyangwa hari ibindi bya. Urabona hari ubundi ubushobozi mfite ku buryo bwa mama Frank ajya kumusura hari. Ivo wumva bavuga akafungiwe he? Afungiwe mageragere cyangwa afungiye mu zindi gereza zitari ziki. Bamujyanye igisenyi niko numvishe. None se mu byukuri yari ibaga yategaga abantu byagendaga gute nawe regura bizi kuba marine ntibiba byoroshye ariko za marine kenshi iyo bazifashe nkunda kubona bazijyana ahantu ngo hitwa kwa kabuga igikondo rimwe igihe runaka kikagera bakazifungura hari imbere ariko ubu ngubu amagereza yabaye menshi Iyo wananiranye baranagukatira bakakujyana. Wananiranye bakujyana kure. Bakujyana kure. Kandi nawe urumva nyine ntiyari yoroshye. Mu buzima bwa Marine ibintu muba mukora bitandukanye uburyo umuntu ashobora kubyumva kumvagiza ubwoba. Ni nk'ibiki. Hariho harimo gusinda, harimo kwambura abantu benshi bavuga ko Marine zambura abantu. Cyane cyane nk'ahantu hazwi cyane muri dobanduri iyo umuntu avuze muri dobanduri yumva ko ari bo bantu babayo gusa tubwire neza ubuze aba bamarine ni ibiki babakora okay abamarine bakora ibintu bitandukanye hari abashikuza abantu abagenda n'inzembe urumva bakora mu mifuka ubu ngubu nanjye rero byancanze nk'umusibe ejo nabonye umwana wanjye bimeze nabi njya gukora mu mufuka w'umuntu kumukora mu mufuka w'umuntu birangira mbaye gutya nkora mu rwemba kugira ngo nkuremo amafaranga nkuramo burete gato rebeshane icyo kiganza turebe kuvuga ngo ahantu wakomeretse wendaga kwambura umuntu nari ngiye kwambura umuntu kugira ngo umwana wawe umwana abone icyari noneho ushiduka wakoze mu rwembe ruragukata aye nka rero ko numva ibintu hari ibibazo baho niko none se nari nzi ko wavuye mu bwa Marine Nyabugogo ukaza muri iyi karitsiye nabonye yanditseho ngo ni muri convention ubwo bivuze ko hari abantu bishoboye ubwo bwa Marine se nahantu uyimuhakoreye birakunda ibikunda reka nwese urabona nawe ahantu ndi kuba nabonye mu manegeka nwese ubu ngubu urabona aha ngaha nk'umuntu nkanjye mfite ubushobozi naba ahantu hameze gutya none se aho muri iyo nzu yawe nta televiziyo y'ubundi irimo usibye na televiziyo nta n'isafuriya irimo ntabwo nteka ariko ntiriye ko mbona ingufuri hari ahantu ufungira hasa n'ahaho baciye inshuro nyinshi cyane ubu iyo uryamye wamva utekanye ntabwo naryama ngo nsinzire nese ubona batari nko kuryama nko hanze ubu hano hantu watunga ibihumbi 50 ukabiraranamwa niyo byaba ari veri ntibazi ko bayirara bayagutwaye kuko n'urugi baruterura kurura ubona ko mba negetse aha ubwo rero muri marine mu buzima bwa marine ni ukuvuga ngo abantu bitwa ba marine iyo umuntu abumvise kuki abantu babagirira ubwoba impamvu abantu babagirira ubwoba ni uko baba bazi ko baraciye mu buzima bwinshi butandukanye bameze nk'ibyihe ntabwo baba bafite ibyuma bafite inzembe bafite ibyuma inzembe amacupa acitsemo kuko baba bavuga ati nawe ndi buhurire n'umuntu nanjye ndiyeranje kugira ngo nanjye mbone uko mbaho kuko nawe ntiwakwicwa n'inzara ubona umuntu afite amafaranga wanakwemera ukamwica umusabye ubufasha ntabwo yabuguha utarinze gukoresha ingufu z'umurengera mwese ko ushobora kubwira umuntu akakumvira ubusa kandi afite ubushobozi bwo yakemura ikibazo cyawe nagire n'icyo agufasha kandi yakumvira nagire n'icyo agufasha ugahitamo guca ubwo bwenge ugahitamo gushakisha ubwo bwenge aha ubwo bugeze n'ahangaha uvuye muri Nyabugogo uzi n'ahangaha akazi k'uburaya rero kaba karakomeje ubu rero ni ukuvuga ngo wibera wowe wishakira abagabo shakira abagabo ariko ubu ngubu uri kubona muri ano mezi nawe byarakomeye amafaranga yarabuze abagabo ntibakiza se ubu ndakubwira ko batagishya uko se ariko ntabwo bakiza ariko abagabo ntibagishya uko se babandi babanditsemo bamwarimu usanzwe nk'abakiriya basanzwe ntabwo bakwibuka ngo bavuge ngo reka tuguhe ku dufaranga ni nuko ugenda nawe uhindura ubuzima ugenda wimukanka urumva se abagucikaho nyine baravuga ati uriya ni akamarine nta aderesi agira yenda yagarutse nk'ahandi aho yagusanga agasanga wagiye
ahita avuga ati uyu nguyu rwose nta adresse agira no wamufasha nawe urabyumva nta adresse umuntu abafite mese ubwo wabutaguma ahantu hamwe ejo bakubonye hari ukumva ko ufite adresse nawe bakwita n'ubundi kuri marembo ariko ivo kuri umukobwa mwiza bakureba yenda ko babona bakabona ari akana keza ubu buzima wazabuvuye mu kwishakira umugabo Wewe nange ndi gushaka ubufasha nange ndi gusaba ubufasha kubari kumbona n'abari kunyumva wenda abagira icyo wenda abantu bacu barafasha cyane ariko ubwo nyine kugufasha kwabo baraza kubanza bumve ko ufite umutima wo kuzareka ubumarine n'uburayi ugabo namubonye namutunga ese hari umuntu wifuza ikibi cyiza gihari ntiwajya umucomora yazanye amafaranga muryamye ukamureba mufuka ukamusakasakasha ese ubwo wacomora uwawe Wa mucomora mwebwe ni muhaga. Oya ntago wacomora imitungo yawe. Nese ubundi wahita mutarasezeranye ariko ubwo mwaba mubana nk'indaya ntiwabura kumucomora kwaje. Ushobora kudasezerana mukazasezerana nyuma kuko ntago bita biza kukanya ngo umuhana ari bya biryo ngo karye ukumve. Njya numva. Ibyo bata abagore b'abagabo ngo byitwa ngo karye ukumve kugira ngo nazabwe mu rugo azajya ngumaho ngawe. Aha, iyi ni ivona turi kuganira nawe mu kiganiro lifestyle nkuko mbaze kubimenyera ni ikiganiro dukora kiba gitandukanye ufasha ndumva ubu buzima busa naho umaze kundambira ahindura avenile. Ivo ndashaka utubwire muri kino gihe wavuze uti abagabo ntibakiboneka ko batakiboneka kandi ukaba nta kandi kazi ufite usha amafaranga akubeshaho n'uriya mupeti wawe mwiza uyakura nange uri kubona ko nange nakweretse yuko nyine nange nyabona ruko nakoze mu mufu mwese uri kubona nk'ubu ngubu arimo ari kunyataka nta kintu nibereyo nange ari kujya murebera hirya kubera ko nta n'ikintu na kimwe mfite nange nyifite ubusanze n'imbaburi iri kwaka ubundi amafaranga ashobora kuba yagufasha mu gihe mbega nk'uko ku munsi ni uguhera kurangahe kugeza kurangahe kubushobozi mfite y'Imana yageze ikikora numva se sinakwemera na bibiri birankorera bitewe n'ubushobozi niyo cyaba igihumbi niyo yaba nasenye isaba yabonye uyakonsoma ukwaje cyangwa ujye uyabona ukayanywamo ukayaguramo akabuye cyangwa ukayaguramo agatabi kwaje se ntagunywa n'agatabi ko mba n'iminwa yayirabura agatabi ndakanywa ariko nanjye nkanywa ari uko nkavumbye akamagi se cyangwa ni rya rindi risanzwe n'agasigara n'akamagi se urabona nakanywe basi wenda kugira ngo ubashe aho mbese ubu wabona n'amafaranga akigurira ko numva ngo karahenze uri kubyumva ngo karahenze ukari kugura icyatanu uzi n'uko kagura mbere nyine kubera ko kaguraga ari hano hafi bataraciye ibintu nyine bavuga ati biri gucika abaganiza aho bakagurije ngo ubungubu barifatanye bamufunga imyaka na burundu birimo ubungubu tujyanye no kugufata uri kuri mwari kuguporopoza 25 urumva rero nizere ko wahinduye umuvuno kuko nibara nakanyoyeho barakihoreye uri kwinywera itabi risigara risa ese ubwo uri kumva ryarahenze wafata icyo cyatanu wakuye ibirayi by'umwana n'amata urumva bibaho ariko ubundi amata buri uheruka kuyanywa cyangwa ya nange urabona ko bigaragara ko nsa nk'umuntu udaheruka kunywa amata ubundi se uranayabasha uyanyoye ntiwarwara malariya nayabonye nta nyine ndwara muru yayo kubera yuko nyine mba amaze igihe ntayanywa ko nayabonye ndayanywa ku buryo ayanywa n'ugira ikintu uba bitewe n'ukuntu n'ibintu uba winywera amabuye ibiki za ngufu za ntuza za mukubita umwice byose amata byanyoye washobora kurwara ivo warwara nayanywa ariko nayanywa hari ibyo nabanjije gushyira mu nda nayo sibona ego kashize igihe rwose utayanywa kandi igikoma nacyo hashize igihe ndacyo utakimwa kandi pirimusi pirimusi nyine uhuye n'umuntu uri gusoma aragusomye ese hano inanga munywera ku icupa rimwe none se umuntu akubwiye ngo reka ngusomye nta bushobozi ufite ntutinya na covid ni ukuvuga ngo umuntu yawe afite icupa akanyweraho naharaguha nawe tipi ukabura nyoye ntabwo wayitinya kubera yuko nyine ugize n'amahirwe maze ukabana n'umuntu ugusomya nawe ufatiraho umubwiye kukugurira ibyawe cyangwa aba yarakugurira aba yarakubiswe se atagurira indi nawe aba agize amahirwe abonye y'icupa rimwe ese urumva we nyine yakugurira irindi rya kabiri nta bushobozi afite ese buriya agiye kukugurira byeri ntiwamubwira uti yamenye gushaka imyaka nigurire urayamwaka ariko ntabwo yayaguha
Aha. Ubu rero hari amakuru nagiye avugwa cyane imipaka uyu munsi yafunguwe. Y'Ubugande abantu bajyaga Ubugande abakobwa bajya Ubugande benshi cyane mu ma weekend. Nawe muri biya biha abakobwa b'abanyarwanda bakundaga kujya Ubugande cyane. Bagiye kwarangurira bamwe hari ibizimbi bagendaga mu mpamvu zitandukanye. Nawe wajya wigeze ujya Ubugande cyangwa ntabwo wajya? Ariko nawe urasetsa. Mbaye ntabashije no kubanza ubuzima bwiza se nkabasha kubona amafaranga. Ubuzima burahinduka ariko ushobora kuba muri kiriya gihe wari abakobwa barashukana hari n'uwaba yarakubwiye ati nzakwishyurira itike tugende kandi niranga muntu ijyayo. Ndi kwibaza nawe niba warigeze kujyayo numve ko hari umuvuno ugiye guhindura. Ya ntago nayi najya ariko bafunze nyine hari umuntu wari ufite gahunda yo kunera inkunga ngo nanjye ngiye. Nawe ugiye. Uyu munsi rero ndabona amasaha y'icumye zigeze saa yine. Nta mbabura, nta breakfast wigeze unywa, ntaki. Urabigenza ute? Ntegereje nanjye isaha y'Imana kuko ntago bwari bwira cyane ku buryo nakwiheba. Aha. Babyumvise ni Ivona turi kuganira iyo twahuye turaganira bya kivandimwe ndetse bisekeje umuntu icyo mukundira cyane nta kintu ajya akunda gusiga hanze ibintu byinshi arabivuga kugira ngo abiyereke yanavuze ati ntimwibagirwe mwebwe mudukurikira yavuze ati nanjye nkeneye ubufasha uwamfasha ibi bintu nabireka kuko nanjye ndashonje mubonye umuhungu we bari kumwe yavuze ati umwana wanjye ise arafunze yari marine nibyo koko birashoboka kandi ntabwo ari kutubeshya tuzi ko tubana turi benshi kandi ndanashimira n'abantu bamwe bashoboye gufasha abantu mwagiye mubona araberetse ndabashimira cyane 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 ariko harimo nabo tuzabereka bashaka kujya gufasha abandi tuzabereka mu kiganiro ariko murabizi neza ko gufasha Imana igukubira inshuro nyinshi rero na Ivona impamvu tuganira nawe umwana mwiza twaje ngo tuganirize ubuzima bwa Marine ubuzima yabayemo reka dukomeze mbere y'uko tuza kujya ku musozi wa kino kiganiro ndaza kugira ibyo mwisabira anagira n'ibyo atwemerera ko agomba guhinduka mu gihe baba bagiye ku munsi twari turi kumwe tuganira urabyibuka kugeza uyu munsi bwa wundi twari kumwe uvuga uti icyampa n'undi mugabo buriya wakubu kugeza uyu munsi abagabo ntabazi guhura n'abagabo nk'abangahe yuko mwakagiye se sinakubeshya ni babiri babiri waritonze urimo uragenda ubagasugi nanjye aribo nabonye nibo wabonye ko numva haciyemo igihe gusa amafaranga baguhaye niyo wari ukiri kurya nanjye mfashwe n'abaturage mu nzu z'ubuzima bwanjye z'umwana wanjye kubwira ati fata n'izo sege tujya kumuguriramo ibyo bishyimbo by'ijana n'irindaza ryawe niba atari ibanga iyi nzu utuyemo imeze uku ngubu yishyurwa amafaranga angahe iyi ngiyi yishyurwa ibihumbi bitanu hari inzu za Kigali zishyurwa bitanu none se ntuyireba kuri mu manegeka bitanu ubu se ibihumbi bitanu ibamo umuriro nta muriro ubamo ubamo gutyo gutyo ucana iki ucana gutyo ukaba no mu nzu ya bitanu ntabwo simba ndyamye neza mba ndyamye nihinnye nyine nawe urabyumva ni ukuvuga ngo aba bantu badukurikirana kuri Rwanda Paparazzi TV mwumvise ko aba no mu nzu y'ibihumbi bitanu ni ukuvuga ngo nk'umuntu amuremeye nk'ibihumbi mirongo itatu yaba amuremeyemo amezi atatu andi ibihumbi cumi na bitanu bikabagurira agafuka k'umuceri nawe akabaho siko byaba bimezera nuramuka ubonye umuntu akavuga ati jyewe ndashaka kuremera Yvonne uzabyakira gute uzabyakira neza inzu yawe ni iya bitanu ngaho uvuga ibintu byose wumva ushaka ko bagufasha noneho jyewe nkukorera umuti noneho dore ubuvugizi dore narakubwiye nti nzajya ngukorera ubuvugizi abantu bazaguhindurira ubuzima ariko nawe ukiyemeza kureka ubumarine ukareka kugendana inzembe ukareka no kongera gutangatanga ibyo bintu kandi ukeneye umugabo mbega nanjye mbijyamo kubera ubuzima ntabwo najya mu bumarine kuko nta muntu wifuza ikibi icyiza gihari ni ukuvuga ngo ubu ngubu turi kuvugana nuramuka ubonye ubufasha ubumarine uzabureka n'uburanza ubumarine n'uburanza nibyo
kuko n'ubu tuvugana mbanye n'ubushobozi nashaka n'icyo gukora. Ubu se wakora ukabishobora? Nakora nkabishobora. Ntabwo amafaranga azabiyagura itabuka yagura n'inzu na za mukubiteza zabyere. Oya. Ni kuvuga ngo ubonye ubushobozi wabasha kwicara ugakora ugatunga umwana wawe. Aha. Bivona turi kuganira mu kiganiro lifestyle nkuko mumaze kubimenyera ikiganiro lifestyle kiba kivuga ku buzima bw'abantu babayemo ubayeho nabi ushaka ubuvugizi ukeneye ubufasha byose byose bisanga muri kino kiganiro cyacu dukora Bivona n'inshuro ya kabiri tuganiriye tu mu kiganiro nk'iki ngiki ubushize twagusanze wasinze rwose waminitse wavugaga nk'uwari waminitse ariko uyu munsi tugusanze uri muzima no kuvuga ngo bigaragara ko wari wakubiswa buze ibicari bigura noneho akantu ko kunywa niko ngewe nabivuga. Aha, nyabugogo urahaherutse? Nago nyabugogo mpaherutse kuva nagera hano. Ntabwo aherutse kuva wagera hanga. Babantu mwahuraga kera ba Marine ntabwo bajya bakubwira bati kudahiruka kuza kubasura. Oya nanjye naheruka kujyayo umva nyine ntago twahura. Ntabwo mwahura. Nta nubwo muhamagarana. Bo baza utuye se? Oya nta numwe usaho ntuye. Abaturanyi bawe rero iyo bakubonye yenda tuvuge nk'izinzu umwe yigeranye bazi kuri kamarino ukaba n'indaya ubona ntabwo baba bagufite ko bavuga bati ushobora kugira gutya nyine nabo bagomba kugira ikibazo kuko baba bavuga ati ntago twarya ngo tumwimare leta dusenyera hinzi. Barateka barimwe na rimwe bakakugaburira. Rimwe na rimwe bakangaburira umwana wanjye. Ubu rero ugenda tujya ku musozo w'ikiganiro haramutse haje umugabo akavuga ati ndashaka ituro. Wamwinjiza muri iyi nzu yawe itarimo no muriro atarimo n'icyo se buri harimo matora. Nta matora irimo. Kuki se utari kubivuga hano ko nayo ikene? Ngo bazagufashe bari nayo kuguri. Matora rwose ndayishaka umva ntanjye nta n'imyenda ngira n'umwana ntacyo nta n'ubushobozi nta n'ipuna na ruguru byasura. Ariko twagenda tutakamubaza ka nta matora irimo. Umugabo yaza avuga ati simfite aho umujyana ndashaka kunzanaho iwawe mwabikora he muhagaze muri he ko nta matora. Ujya kwiyeranja nyine natwe. Mwakwiyaranja mute se yakuwa muzanye mu nzu yawe nta matora irimo. Kubera ko abari na nijoro twanahagarara n'ahanga tukabisoza. Mwahagarara kandi koko nabonye harimo amakwemeshi uri kuza. None se abaturanyi baramenyere iyo babonye abantu bari biyegetse baraceceka ntacyo bavuga. Oya abaturanyi nabo baba baryamye kubera ko baba bazi ko nanjye ndakamarine nubibonye nawe ariruka. Aho kugira ngo mwihengeke ntiwamuzana mu nzu maze mukayihengeka mu nzu wayo wasubijeho urugi. Oya kubera ko nanjye umwana wanjye mba namushyizemo ntekereza ko wenda hari yanamukandagira kubera ko nyine akazi uri kubibona nawe ni mu manegeka. Ubuse umwana wawe nta munsi aricura agasanga bari kukuvigiriza bakujwigiriza akaba umwana uzamwigije ingeso mbi ubu ntabwo ari munsi n'ubwo arabyuka aricura gutya akavuga mama agasanga yakabona umugabo nka bya pasikari cyangwa se ibindi nka bya claude bikuri hejuru ibiraba byarabaye ariko nanjye ndi gusaba ubufasha nyine kugira nanjye wenda ahangaha wenda mpye mpave ngire ubwisanzure bunini nk'abantu nyine ndi gusaba ubufasha. Ok. Aha, mwabyumvise abakunzi bacu duhorana umunsi ku wundi ni njyewe narababwiye nti iyo ugize neza uhabwa umugisha. Mwebwe abantu baba hanze y'u Rwanda turabazi nimwe mukunda gufata iya mbere kugira icyo mwakorera abene wanyu b'abanyarwanda baba muri kino gihugu baba bafite ubuzima butari bwiza. Rero wowe ushobora kubura aho ngaho ukumva ikiganiro nk'icyo ukakibona ukabona uyu mukobwa icyo akeneye ni amatora aba mu nzu y'ibihumbi bitanu urabona ko afite umwana ushobora kuvuga uti nanjye ndumva hari ikintu namufasha. Nomero yo ndaza kwishyira aho uzashaka kumufasha cyangwa afite ubufasha yumva ashaka kuzamugezaho ashobora kuzamuhamagara cyangwa se akantuma nzamutumikira hanyuma nawe ave muri buno buzima mwabonye ko afite umuhungu mwiza basa ariko ubuzima burya buragira ubukanga aranababwira ko yari marine kandi yumva ko agomba kubireka. Ni ukuvuga ngo abakureba hano bahe icyizere uzagufasha kutazasubira gukora ibyo. Ahaye nanjye bitewe n'ubuzima nabayemo n'ubu ngubu ndimo. Nize amahirwe nkabona umuntu umfasha nkabona ubuzima nabuvamo. Yego.
Nuko uvuga ngo wowe icyo ukeneye no bufasha ukareka nibi. Kandi nabwo ubwo bufasha nabo bubonye nubundi twakomeza twayadukorana nubundi bakajya babona ko nange hari icyari wanahindutse. Mhm. Uzagira icyo ashaka kumufasha azantume nzamutumikira nzaza hano ubutumwa bwe mbumuhe tunakorana ikiganiro nibyo muzatanga utubimugurire tuzabimugurira icyiza n'abana bacu n'abanyarwanda bene wacu natwe bidukora nta kiguzi kindi kiba dufite duhabwa uretse gukora ubuvugizi ku bantu benshi batandukanye uwo mumvaga kuri mikoro rero nkuko bisanzwe ni Vidi Frank mu kiganiro lifestyle ndababwiye nti mukomeze mubane na